Nyuma y'imyaka 30 igihe hakorwaga jenoside yakorwaga abatutsi, ntawatekerezaga ko umunsi umwe abantu bazateranira mu nzu nk'iyi ngiyi muri mu rukiko rwa rubanda bavuga kuri ayo mateka cyangwa se abakoze ayo mahano ngo bicare babazwe ibyo bakoze. Nkaba rero ngira ngo ngaruke ku manza zabereye aha ngaha mu myaka ishize. Hari urubanza rwabereye hano i Buruseli muri Palais de Justice mu nzu muri uru rukiko rwa rubanda rwatangiye muri 2001. Hakurikiraho urundi rubanza rwabaye muri 2005. Hakurikiraho urwabaye muri 2007. Habaho n'urwabaye muri 2009. Hanyuma ejo bundi muri 2019 nibwo bwa mbere hano mu Bubiligi bakatiye igihano uwakoze jenoside yakorewe abatutsi ari we Neretse Fabien muri uru rukiko rwa rubanda. Nibwo bwari bubaye bwa mbere mu Bubiligi. Nyuma rero dukomeje muri mwaka w'2023 gukurikira urubanza ruregwamo Basabose na Twahirwa. Akaba ari nayo mpamvu uyu munsi nshaka ko tugaruka ku cyumweru cya gatatu cyarwo, kandi urubanza rukaba ruteganyijwe kuzarangira ku tariki 9 z'ukwa 12. Reka twegere nk'uko bisanzwe Maître André Martin Karongozi atubwire uko iki cyumweru cyagenze muri make, tumwumve. Izi manza rero nk'uko bivuze ntabwo twari twizeye ko zizabaho. Hano hari itegeko ryitwa une loi de compétence universelle, ni ukuvuga itegeko ritagira umupaka niba ariko umuntu yahindura mu Kinyarwanda. Iryo tegeko ryemerera iki gihugu ko gica imanza ku byaha byakorewe mu bindi bihugu. Iyo rero ni intambwe ikomeye mu urwego rw'imanza, kuko uzi neza yuko hari ibihugu bitafite ayo mategeko cyangwa se binayafite ariko bidashaka kuyashyira mu bikorwa ku bireba jenoside yakorewe Abatutsi. Rero kuva muri 2001 Ububiligi nk'uko ubyibukije bwaciye imanza ntabwo ari nyinshi ugereranyije n'abantu benshi bagombye kuba baraciriwe izo manza, ariko ni intambwe tugomba kwishimira. Urabyibukije rero muri 2019 mu rubanza rwaneretse, nibwo bwa mbere izi nkiko zo mu Bubiligi zemeje icyaha cya jenoside mu bantu baregwaga. Uti abandi bakatiwe ibihe byaha, abandi ba mbere bagiye bakatirwa ibyaha bijyanye na n'iby'intambara, crime de guerre cyangwa crime contre l'humanité, ni ukuvuga ibyaha byibasiwe inyokomuntu na jenoside irimo, ariko icyo gihe babakatiye kuri ibyo byaha bibiri gusa, crime de guerre na crime contre l'humanité. Rero byabaye ubwa mbere muri 2019 bakatira umuntu bahereye ku kirego ku cyaha cya jenoside. Iyo ntambwe rero n'ubu turayigenderaho muri uru rubanza turimo, kuko uyu Basabose n'uyu Twahirwa barashinjwa bimwe mu byaha bashinjwa, barashinjwa ibyaha bya jenoside. Iyo rero ni intambwe tugomba kwishimira ko nyuma y'uko amahanga atereranye u Rwanda, nyuma y'uko izi ngengabitekerezo zikwirakwiza zikazabyara jenoside, tubonye inkiko zemera guca, twabonye inkiko zemera guca izi manza. Uru rero turimo tugeze mu cyumweru cya gatatu narwo rukurikira inzira izindi manza zagiye zicibwa hano, ni ukuvuga
batumira abantu b'inzobere banyuranye bagatumira abarokotse genocide bakanatumira n'abakoze genocide ku buryo hari ubwisanzure bugaragara ku baregwa kuko bahamagara abo bifuza ko babarenganura ariko natwe ku ruhande rw'abahagarariye abaregera indishyi tukemererwa natwe guhamagara abantu twizeye yuko bazi neza ibirego abo bantu baregwa gusa ntabwo twatubona abo dushaka bose no gutoranya kubera ko bisaba gahunda ihambaye bisaba amafaranga menshi bisaba ingendo z'indege bisaba gucumbika mu mahoteli ntabwo tubona bose ariko abo twifuza bose ariko abingenzi turababona ni nako biri muri uru rubanza uyu munsi cyangwa se muri iminsi muri iki cyumweru gishize mwagize inzobere aho bita ba expert baje gutanga ubuhamya yego twagize inzobere umudamu uzwi cyane Colette Blackman akaba ari umunyamakuru mu kinyamakuru cyitwa Reçoir akaba ari mu banyamakuru bafite ubunararibonye bw'imyaka myinshi kubireba Afrika yo hagati cyane cyane Zaire yahoze ari Zaire Congo Kinshasa u Rwanda n'u Burundi Colette Blackman rero twamaranye hafi amasaha atatu adusobanurira tumusobanuza tumubaza n'ibibazo rero yavuye rwose mu mizi amateka y'ingenga bitekerezo ya genocide twavuze révolution sociale y'abahutu yo mu 1959 twavuze manifeste ya parmehutu twavuze leta ya Kayibanda tuvuga leta ya Habyarimana tuvuga uko genocide yateguwe n'uko yakozwe byari byiza kubera yuko ni umuntu mu ba mbere banditse kuri genocide igikorwa nyuma y'amezi make ya rwose ari mu banditse igitabo kivuga genocide yagarutse nk'uko bamwe mu bavoka basa bose Flam amubaza iby'indege bikagaragara yuko igitekerezo yari anafite icyo gihe ari nacyo kiriho ubu ngubu ndavuga igitekerezo Colette Blackman yari afite avuga yuko abahanuye iriya ndege ari abo bahutu b'intagondwa bari batashakaga yuko ubutegetsi busangirwa nyuma y'amasezerano ya Arusha yo muri 1993 mwari mutubwiye inzobere y'aba expert baje ariko ntago mwatubwiye niba hari ubuhamya bwatanzwe n'abarokotse genocide yakorewe abatutsi iki cyumweru niho bari na benshi abarokotse bari mu Rwanda iminsi yashize habanje abaregeye indishyi ariko barimo abatari mu Rwanda iki cyumweru rero twabonye abari bari mu Rwanda barimo abadamu bakorewe amarorerwa ni ibintu abantu bose bumvise ariko bibabaje cyane kuko bishwe rwose urubozo byabaye na ngombwa yuko basaba yuko tubumva mu mwiherero hatari abanyamakuru hatari se n'abandi benshi baza kumva urubanza barabyemerewe rwose basobanura ko umuco wacu utatwemerera yuko tuvuga amakuru nk'ayo mu ruhame ntabwo ariko nenga bayavuga mu ruhame kuko nabwo bituma abantu bumva uburemere bw'ibyaha byakozwe ibyo byahuzi neza yuko byemejwe mu rwego rw'ibyaha byibasiye inyokomuntu ibyaha byo gufata abantu ku ngufu kuri iyi genocide yakorewe abatutsi ni ubwa mbere byemewe mu mategeko mpuzamahanga
bikaba biri no muri statut za TPR rero byatumye rero abantu bumva biruseho ubukana bwa genocide kubireba ibyakorewe abakobwa n'abadamu hari se n'abatanze uhamya mu bakoze genocide yego uwambere aracyafunze aracyafungiye icyo ibyo yakoze undi yarafunguwe twamwumvise ejo yarafunguwe yasubiye mu buzima busanzwe ikintu gitangaje cyane cyane kuri uwo nuko yari umwana muto yari afite imyaka 17 ariko aza kugirirwa imbabazi na perezida nk'umwana nk'abakoze ibyaha mu bakoze ibyaha ari abana ariko nyuma gacaca irongera iramukatira afungwa akatirwa igihano cy'imyaka 15 yarayirangije igifungo yarakirangije ubu rero yasubiye mu buzima busanzwe yatubwiye ko ari umunyamakuru yatubwiye ko afite n'ibindi bikorwa binyuranye ibyo byerekana n'uko u Rwanda rubitanga ishusho y'u Rwanda no kuvuga umuntu naramubaje nese wagize urugendo rwiza ati nagize urugendo rwiza ese uriho neza mu gihugu ati ndiho neza mu gihugu urumva yazanywe yazanye n'abaresikapi n'abacitse ku icumu ibyo rero bitanga ishusho nyayo y'uko u Rwanda ruteye kuko nk'ababu ababuranira abaregwa usanga bashyira ingufu nyinshi mu kwerekana yuko mu Rwanda nta burenganzira buhari ubutabera atari nk'ubwino ariko biragenda bigaragara buhoro buhoro yuko ahubwo hari n'ibyo mu Rwanda abantu bemererwa utanakeka ko bishoboka birimo uko abarisikapi n'interahamwe babana nibyo profesori Nizurugero yigeze kutubwira mu kiganiro yagiriye ino avuga ati abyita miracle rwande ibitangaza byo mu Rwanda muri uru rukiko ni kibazo nibaza kenshi iyo mpaje usanga abanyarwanda bo muri iki gihugu ntabwo ari bake ntabwo baza ari benshi kwitabira uru rubanza ukwitabira urubanza bifite amategeko abigenga ku buryo abantu bataza oya itegeko ahubwo inkiko zose zigomba kubahiriza nuko umuryango w'urukiko umuryango waho urubanza rubera ugomba guha urukinguye nibyo bita publicité de débat kugira ngo batihererana nk'aba baregwa bakazavuga bati baratwihereranye badushyiraho igitutu batwotsa igitutu baratubeshyera baradupfukirana batubuza no kuzana abanyabuhamya twifuza umuryango urakinguye icyo nakubwira nuko uretse nyine kuba hari controle za sécurité hanze kuri buri wese nk'uko wajya mu kibuga cy'indege akabazira scanner nta kindi kintu nta nirangamuntu bagusaba nta ntibakubaza uruhande uherereyemo rero imiryango irafunguye gusa biragaragara yuko nyuma y'imyaka hafi 30 abantu bamwe bumva yuko yenda hari aho twageze cyangwa se hari ababikora nubwo yaba hari cyangwa adahari ariko icyo nakubwira natwe ubwacu nk'abunganira abantu iyo ahurube urubanza rubera harimo abatwumva natwe biduha icyizere yuko yenda ncitswe cyangwa se umugenzi wanjye yanganiriza akambwira atari ko hano cyangwa ikindi nuko twe ntago turi abanyabuhamya nk'abavoka duhora twiga ibivugwa rero nk'abantu bari muri genocide bahora batwigisha niyo ataba ari mu rubanza arakubwira ati biriya byakozwe hariya na hano niko byabaye cyangwa hano hari ibyabaye ntari numvise ubu ngubu ariko muri rusange rwose
izimanza ni imanza zo kurugero rwo hejuru cyane nta rundi rukiko rusumbura nguru ikindi mu bibiri giho nta nubwo bajurira icyo bashobora gukora ni kujya nko muri mu rukiko rusese imanza haba ariko amakosa y'amategeko tuvuga ni kuvuga nk'uru rubanza ku bantu b'igikondo cyane cyane gikondo ya kera mu Gatenga Sodoma hari ya nyenyeri kuri paruwasi y'abaparota aya ni amateka yabo hari abaje kumva nuko bya namakuru batari bafite cyane cyane ubwo nk'uwo wari umusore watanze ubuhamya wari mu ntera hamwe yatanze amakuru ku buryo bamwe batari bayazi kuko birumvikana yuko amakuru menshi azwi n'intera hamwe kurusha abandi kurusha bahigwaga rero nukwiga ndababwira nti ese mwakwishyize hamwe mukandika nk'igitabo cy'igikondo kuko igikondo ikintu gitangaje n'ukuntu bari baturanye abo bantu bose uyu aba baregwa cyane cyane twahirwa na abantu yarazi nta nubwo yarakeneye no gukora liste y'abajya kwica ndabihamya mpereye ku makuru dufite ariko urubanza ni rwo ruzafata icyemezo cyanyuma rero umuntu ariga hano haza n'abanyeshuri b'ababirigi baje kumva urubanza nibi byaha byakozwe kuko nanone ni byaha bireba isi yose ni genocide ntabwo ari byaha twumva buri munsi bihanwa n'izindi nkiko zo hasi rero ku matsiko no ku bakiri batoya ejeje bone ntituzaba tukiraha bakeneye kwiga amateka harimo n'ayo Rwanda hano turiga turavuga amateka y'u Rwanda izo nzobere urabire ukazasanga n'abanyarwanda atari na benshi baza hano gutanga ubwo buhamya abandi baragenda basaza rero nuko mu kugenda duhana iyo nkoni kugira ngo tugumane ayo mateka kandi tuyumve neza kugira ngo cyane cyane bitazasubira abo batanga buhamya bavuga mu ruhe rurimi mu gifaransa mu kinyarwanda hari abavuga mu gifaransa ubishatse uvuga mu gifaransa ariko abenshi bahitamo kuvuga mu kinyarwanda nirwo rurimi rwa niko bavuga langue maternelle nirwo rurimi rwacu rwa ba mama na ba data umuntu biranamworohera no kubona amagambo vuba ariko hari abavuze mu gifaransa barimo umuntu wari umuganga muri ambasade kubwa Habyarimana ariko ubu yaratashye yavuze mu gifaransa abandi abenshi bavuga mu kinyarwanda hakaba rero abasemunzi muri iyi myaka muri 86 93 ndumva ariyo myaka yaduhaye yari ahari muri 86 kugera na 93 yakoraga iki muri ambasade ubwo niwe wa wigaga dosiye z'abantu baje bavuye mu Rwanda baza kuvuzwa hano kuko yadusobanuye ko mbere y'uko ajyayo harimo akajagari abantu baza ariko we yari ashinzwe kureba ayo madosiye y'abantu baza kwivuza hano ubwo se yatanze ubuhamya mu buhe buryo ikibazo cy'amatsiko ni ukuvuga umushinjacyaha ashobora guhamagara n'abantu twebwe abahagarariye abarega tutasabye cyangwa se abahagarariye abaregwa batatse akurikije ashaka amakuru ngira ngo rero icyo yamuhamagariye nuko yagira ngo amenye ukuntu Serafin yaje kwivuza kera amaze kugira accident y'imodoka ari byo bamuzanye hano afite proteze y'akaguru kamwe ngira ngo yashaka kumenya uburyo abantu boherezwaga n'uburyo n'uwabariheraga rero nkeka ko ari muri urwo rwego yamuhamagaye ariko twayirwa yaje we ataraza muri ako kazi
Donc ntago yamenye dossier yatwahirwa ariko yayivuzeho nko kugereranya n'izindi dossier ese umuntu nkuyu koko yashoboraga kuza kuvurirwa mu bibirigi akarihirwa nande ndi muri urwo rwego ngeka ko bamutumiye reka ngushimije mu gusoza rero nkomeze mbifurize akazi keza murakoze cyane Maître Karongozi eh nawe urakoze.